Ndasa urabona nasa n'abana. Ibaze njye nawe mu muhanda turi kumwe. Bitwaye Mwambona iki? yavuga ngo iki? Ako ndi ikinyamaswa se? Ntabwo uri inyamaswa, ariko ntabwo mvuze ko usa nk'inyamaswa, ariko pe mu buzima sinagendana nawe. Umuntu ugufungura hano ubundi niwe unteye umutima mubi, ankoreye ijoro ribi mu buzima. Kumuza imbwa, ipusi, iki usa nkabyo, uri bobo man, sinzi icyo nakubwira. Urasa nabi pe, urasa nabi. Ahubwo sinzi niba utanzaniye n'inshishi mu nzu yanjye. Urahazi biba byamvunnye, imbwa zikaza ziruka inyuma y'abantu, byabavunnye ibintu byose. Aho kuki imbwa mudatekereza? Mwajya mujya kureba imbwa akazi ingenzi zanyu. Se wakoroheje tukumvikana? Noroshye iki? Noroshye iki? Nakubwiye Ko turi ngo ku isi, ko turi ujye ku ujya isi, kureba imbwa wakoresha akazi ingenzi tukaganira. zanyu ubuzima. Wampaye umwanya mbaze uretse gatoya musoza, ubwo uraza kumpamagara. Hey. Ndurwaye, karibu. Tempo nyakinguye mpita ninjira kuko numva rumaze kwinjira, ndavuga reka musange mu nzu tuganire. Tuganira iki njye nawe? Twahora tuvugana iki koko? Njye nawe tuvugane? Cyane rwose Tuganire? Yes, tuganire kabisa. Tuganire iki nyine? Nicyo kintu nshaka kukubaza. Ase kuki wirya man? Ubu kari akajama ngo ni mufaza, muba muvugana uba wumva nta kindi, nta wundi muntu Ayi. mwavugana? Prinera ngana n'agasore nkawe, nta nubwo ureba ukuntu usa. Ndasa urabona nasa n'abana. Ibaze njye nawe mu muhanda turi kumwe. Bitwaye Mwambona iki? yavuga ngo iki? Ako ndi ikinyamaswa se? Ntabwo uri inyamaswa, ariko ntabwo mvuze ko usa nk'inyamaswa, ariko pe mu buzima sinagendana nawe. Nakubwiye ko ari we nshaka ko tuvugana nyine, tukaganira. Ahubwo gukoropa Ibyo ni toilette byanjye nibyo yanjye nibyo bikubereye. Umuntu ugufungura hano ubundi niwe unteye umutima mubi, ankoreye ijoro ribi mu buzima. Kumuza imbwa, ipusi, iki usa nkabyo, uri bobo man, sinzi icyo nakubwira. Urasa nabi pe, urasa nabi. Ahubwo sinzi niba utanzaniye n'inshishi mu nzu yanjye. Wacishije make tukavugana. Ase Ko nanjye turavugana iki? Uri Turavugana? kunsebya ngo ndasa nabi, ndabizi nuko uri kunsebya ase. Ese reka mbanze nkubaze wa Ni uriya mugabo mugendana watuma Agahungu nakuri akahungu, niba ari agavuta kamba ari gasinzi icyo nakwita icyo ari cyo, ntabwo wazanye imperi ahubwo mu nzu yanjye. Banza urebe intebe wicayemo, uri kuzibona? Ariko nanjye am smart. You are smart? Si. Ubu hagize nka chéri wanjye mufasa yinjiye hano agasanga akabwa kakabeba nkawe yicaye mu ntebe ze, yambwira ngo iki? Yambwira ngo iki? Burya muranakundana se? Ibyo se birakureba mwana we? Dore n'ubuzizi bwatangiye kuza mu buzima. Ibyo ntabwo ari njye ubizanye, byari biri mu nzu yanyu ariko. Oya, reka nkubwire, byo byonyine banza urebe uburyo nsa. Ubona nsa neza ubu? Ntasa Yego, urasa neza. neza, najye niyo mpamvu naje kukureba. Uko ujya ubona wasa neza, uzaba biba byavuye. Urahazi biba byamvunnye, imbwa zikaza ziruka inyuma y'abantu, byabavunnye ibintu byose. Aho kuki imbwa mudatekereza? Mwajya mujya kureba imbwa akazi ingenzi zanyu. Se wakoroheje tukumvikana? Noroshye iki? Noroshye iki? Nakubwiye Ko turi ngo ku isi, ko turi ujye ku ujya isi, kureba imbwa wakoresha akazi ingenzi tukaganira. zanyu. Uzajya wijuguza umoka umoka inyuma y'ibipangu, uza mu nzu z'abandi, wirirwa umoka umoka umoka. Ariko mpura n'imbwa, ubu waje umokera mu nzu yanjye aho warenga wabweshaguye. Please mbabarira, ahubwo ibya byiza sohoka, sohoka. Sohokera mu nzu. Akusatse kunsohora nk'imbwa kuko nk'uko wabivuze. Ntabwo uri imbwa, ahubwo uri imperi. Sohoka. Wamperiwe. Sohoka. Okay, reka mwereke noneho, sibyo? Kugira ngo nsohoke, ngaho basi pfa kuma nimero yawe tujye tuvugana, sibyo? Eh, nimero? Yes. Njye nawe tujye tuvugana? Yeah. Tuvugana iki? Ntabwo twabura ibintu tuvugana, nshobora no kuguha amakuru Ariko ya imbwa karitsiye. ntizibura abo Nshobora no zimokera gusanga koko. umufasha wawe. Yagufasha ubufasha. Ubufasha bw'iki? Umufasha yakoze iki? Yabaye Ushobora iki? kuba wagize n'ikibazo, njyewe namwe nkamubona nkaba naguhamagara. Umbaza iki? Umbaza iki? Ushaka kujya umokera nijoro se cyangwa wicara ujya? Si ushaka ko nsohoka se? Yego. Gahima nimero yawe rero mpite nigendera kabisa. Anikize uyu musega n'undi uhura n'imisega we. Ase ntiwabinywera utananutse basi bwa rimwe wanyubashye bwa nyuma ko mpita nigenda, njye mpa nimero mpite nigenda. Ese utangiye no kubwanuka mu nzu yanjye? I'm sorry basi. I'm Cyangwa uri sorry. kubwaguza mbimenye? Sorry kabisa. Wibwanuka. Sorry, we nta kibazo, impa nimero nitahire, nta kibazo. Imbwa ziragwira, abeza basigaye birukwaho n'imbwa. Hmm? Mm. Ntiwayima basi udakomeje kumbwira nabi? Ubuzima. Telefone yanjye ni ukuyigize. Ntabigukora, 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 ntabigukora. Wowe igiki kuri imbaragasa? Ntabigukora. Telefone yanjye ni ukuyigize. Urebe ukuntu ibaye, niko noneho n'isura yagiye kuyishwaratura. Telefone yanjye urayigura, telefone yanjye urayigura ntabwo.